ikaze mu kiganiro cyacu hano kuri Panda TV Rwanda. Twongeye kubaha ikaze rwose mu kiganiro cyacu tuvuye mu myitozo ya Rayon Sports. Imyitozo ya kabiri ku munsi wa kabiri byari bimeze bite? Bakiriye uwo bita Ombolenga Fitina. Tubibutse ko rwose mu bakinnyi basinye ari we wari utaragera mu myitozo. Arataragera mu myitozo abareyo bandi bamuhikaze uravuga ati urabyina da ugomba kutubyinira ubundi tukaguhikaze. Nkuko ejo byari bimeze n'abandi bashya bagenda babahikaze bakubita kadansi babyina ama break bakubita akantu mu hagati mu ruziga n'ubundi niko byagenze Ombolenga bamuhikaze. Izo ni ingingo tugiye kuganiraho. Nababwiye rwose uje ureba neza ko wakoze sub ubundi ukore like comment twikomereze minota 10 sinjya nyirenza ubundi uduhe inkunga yo kureba ikiganiro cyose kakirangiza. Abandi bakinnyi bitabiriye imyitozo ya kabiri harimo niyo nzima Olivier Sef wabonaga ko ejo yari yishimye n'uyu munsi byaruko rwose ubona ko kwinjira muri Rayon Sports nanone byari bimushimishije cyane. Ombolenga Fitina agaruka rwose haza mu myitozo bwa mbere baranamwakira abafana rwose bishimye cyane. Ubita Richard yari arimo neza Kadimu ndi arimo neza rwose ama ahagaze mu izamu neza cyane. Haruna Musa Majariwa ni nkindi signing nshya ni mushya rwose muri reyo ubona ko ari mushya yaje nta n'uwamutanze mu myitozo y'ejo. Myitozo ye ya mbere yari arimo neza. Rukunda Abdurrahman pa prayer uyu nguyu yari arimo neza. Kabange na Fisto wo muri AS Kigali uyu nguyu arangije amasezerano muri AS Kigali ari gukora igeragezwa muri Rayon Sports. Mukinyi rwose w'umupolivara uyu nguyu nawe yakoze imyitozo. Turaza tubaganireho n'abandi bakinnyi bagana ijuru aba coaching staff n'ubundi ntiraboneka ariko hari kwifashishwa umutoza wa fitness n'uwo bitarwaka Claude n'abamufasha mu ikipe y'abagore. Ibyo byose turaza tubigarukeho. Harimo n'abakinnyi b'abana batanu bazamuwe babandi bashakishwaga muri za mpano abo nabo bafashije ku myitozo ya kabiri. Ibyo nibyo tugenda tubabwira. Abakinnyi batagaragaye uyu munsi harimo Muhire Kevin na Serumogo abo bose baracyategerejwe muri Lyon. Abandi bagitegerejwe bi kuvugwa ko rwose byanarangiye harimo Omar Nyingi uyu nguyu ni umukinnyi w'umunye Senegal ukina defense centrale uyu nguyu yarangije gusinya. Turaza tubabwira n'amafaranga yasinyiye mbese n'azajya hembwa buri kwezi. Uyu nguyu yasinyiye muri Senegal uwo bita namenye Patrick yamusanzeyo bagirana amasezerano ngo byararangiye uwo ategerejwe mu Rwanda no gukorana imyitozo n'abandi. Ibyo turaza tubiganireho ndetse n'izindi nkuru nyinshi. Umutoza ninde yaragera mu Rwanda ryari? Ibyo byose turaza tubigarukaho. Ese Onana na Shabalala bavugwa muri reyo bimeze bite? Ibyo ni inkuru tugiye kuza tubaramburira hano ni kuri Panda TV Rwanda. Minota 10 rwose turaba turangije. Nturambirwe ikatuze turambura ikiganiro cyacu ambure ya makuru yacu twumva twagiye tubabwira. Rayon Sports ku mwitozo wa kabiri wayo ku itariki ya gatandatu z'ukwa karindwi mwitozo yatangiye n'ubundi isaha ya saa cyenda nyuma y'abagore. Abagore bari gukora saa yine abagabo bagakora saa cyenda z'amanywa. Umukinnyi warutegerejwe n'abafana benshi ngo barebe kaza koko n'uwo bita Ombolenga Fitina bamutegereje ejo ntibamubonye kubera impamvu yagize ejo. Yari afite impamvu za famiye asaba uruhushya. Abafana baravuga ati se Ombolenga noneho kubera icyo ataje bose babyibaza ariko uyu munsi noneho yaje mu myitozo ameze neza yishimye cyane. Ubona ko ava mu rwambaro ruramanuka aza mu kibuga amanuka ama escalier agera ku kibuga arafunga neza inkweto aravuga ati reka nkinjiremo hangana mu nzove bahoraga bambwira ntarakandagira arahakandagira rwose n'ikibuga aragitaha barabanza kumuhikaze bakoraga cercle nkuko ejo babigenje umukinnyi mushya bakamuhikaze. Ejo barabiko babikoze rwose bagakora cercle ukajyamo hagati bakagukubitira amashyi ubundi ukagukubita akantu kadanse nawe abikora akubita akadanse ubundi bamukomera amashyi
byiza cyane rwose bahita bamuhikaze ubundi atangirana n'abandi imyitozo abandi bari bamaze gukora imyitozo ibirwa umunsi wa kabiri w'imyitozo uyu Omolenga Fitina rwose akorana n'abandi barwaka abatoza nirwaka n'umutoza wa Rayon Sports wa fitness wa munya South Africa rwose abakoresha physique ubundi baza gukora nakamache hagati yabo bakina neza ubona rwose barigenda batera gapira muri bracelet yejo uyu munsi bakoranye umweru ejo bakoranye ubururu busa n'ikirere ariko uyu munsi wari umweru imyitozo rwose iza kugenda neza cyane abakinnyi bagaragaye bo rwose ni Sefu nkuko ejo byari bimeze yishimye cyane ubona na interview yatanze yahaye bitangazamakuru abonaga yishimye ahabwira rwose ko yishimiye kugaruka muri Rayon Sports Rayon Sports ubona ko rwose agarutse mu rugo Omolenga Fitina rwose nawe yarimo neza Rishari kinnyi rwose wo hagati ukina neza mukinyi w'umupolivara ukina imyanya myinshi cyane Kadimu ndi ai yarahabaye nk'umuzamu wo bita Passie wavuye mu magaju nawe yarahari ameze neza umuzamu muremure koko muzamu muremure na wa mwana bazamuye we aranabasumba cyane afite metero ebyiri zirengaho n'amasantimetero ni Kadimu ndi ai murabizi kari muremure ariko umwana namusumba abari mureba mu bwonko ibyo byose byagiye bigaragara mu myitozo bagiye bagaragara mu myitozo harimo aba Haruna Musamajari uyu ni nkamushya ko yaramaze umwaka wose ataragaragara muri Rayon Sports kubera ibyagiye bigenda bimuvugwaho murabizi byose Rukundo Abdurahmani pa prayer uyu nguyu rwose yarari mu myitozo ameze neza uyu akubita imoso imeze nabi cyane atsinda n'ibitego mu myitozo abatsinda n'ibitego rwose musoye ibikora cyane uyu nguyu kubijyanye n'imipira n'imiterekano ni mubi cyane arindwa mubi Kabange uyu Kabange ni wa mukinyi wavuye muri Gorilla ni umukinyi ukina kuri kabiri neza cyane uyu yari kapiteni wa Gorilla nawe yagaragaye mu myitozo hari babana batanu bazamuwe na Batista abangaba rwose nabo bakoze imyitozo ejo babahaye ikaze uyu munsi rwose wabonaga bameze neza ba petit score bakina neza bagana ijuru eri ba Hakimu aba bose bari bameze neza tuyutse ko abatoza babakoreshaga ni barwaka uyu mutoza uturuka muri South Africa na batoza bafasha rwaka mu ikipe y'abagore aba bose bamufashaga undi mukinyi wagaragaye n'uwo bita Fisto uyu Fisto yakinaga muri AS Kigali akina muri AS Kigali uyu Fisto rwose nawe yagaragaye mu myitozo bigaragara ko ngo ari muri test ashobora kwitsinda rwose agasinyira Rayon Sports igihe kirekire agasinyira Rayon Sports ko iturutse kuri umukinnyi ni umuprevara ashobora gukina kuri karindwi uyu Fisto yakinanaga niwe nubwo twabwiraga Chabarara yaraza atsinda ibitego muri retour ariko uyu Fisto niwe watsinda ibitego byinshi tubibutse ko uyu type rwose ni umuprevara yatsinze ibitego byinshi muri iyi kipe ya AS Kigali akina kuri karindwi akina kuri 11 ku 10 se ku 8 iyo myanya yose ashobora kuyikina kandi akayikina neza niyo mpamvu muri AS Kigali rwose ari we watsinze ibitego byinshi umwanya wose umuteretsemo araza akagukinira neza Fisto rero ni umukinnyi mwiza ushobora gusinyira Rayon Sports mu minsi mike iri imbere kuko ugarabona ko rwose abyishimiye kuza gukora igeragezwa muri Rayon Sports yatangiye imyitozo hose ubona ko ashobora kubona amahirwe agasinyira Rayon Sports turabyiteze rero uyu Fisto nawe yagaragaye mu bakinnyi abakinnyi rero batagaragaye harimo Serumogo Ali Omar Muhire Kevin abo ngabo bose baracyategerejwe muri Rayon Muhire Kevin tubibutse ko mugomba kongera mukomeze kumufasha uburyo bwo kumufasha kugira ngo asinye ku buryo bwo kotera inkunga Rayon Sports kugira ngo imusinyishe ni ya 008002083 ubundi iyo ni code ushobora gushyiraho amafaranga ya Rayon Sports ubundi Muhire Kevin akagurwa ubungubu rwose bishobora kuba bigeze muri miliyoni 10 hakenewe miliyoni 40 umva izindi 30 ziracyabura
kugira ngo muhire Kevin asinyirire Lyon asinyirire Rayon Sports. Ibyo rero mugomba kubikora mukabigira mu ruhare kugira ngo uyu muhire Kevin asinyirire Lyon. Hehe, izo ni inkuru turi kugenda tubakurikiranira. Usibye abo bakinnyi nkubwiye muhire Kevin na bagenzi be bataragaragara mu myitozo, harimo n'uyu mukinnyi wasinye ku munsi w'ejo bamwita Omari Nyingi, uyu munya Senegal ukina muri Defense Centrale. Uyu nguyu arategerejwe cyane muri Rayo. Ese araza ryari? Ese aragera I Kigali ryari? Uyu nguyu yasinyishijwe n'uwo bita Patrick Namenye wigereye muri Senegal, bakaganira bakagirana amasezerano bakagirana ibiganiro bikagenda neza, yarangirangira asinye amasezerano y'imyaka 2 muri Rayon Sports kuri kontara ya azafata ibi ni 21,000 by'idolari by'ikontara y'imyaka 2, ubundi akazajya hembwa miliyoni n'ibihumbi 300 by'amadolari. Ni ukuvuga n'igihumbi na 300 by'idolari bingana na miliyoni n'ibihumbi 600 gutyo by'amanyarwanda, ni igihumbi na 300 cy'idolari uyu azajya hembwa muri Rayon mu Defenseur Central. Uyu nguyu rwose na warategerejwe. Usibye abo ngabo, hari n'abandi bari mu biganiro na Rayon Sports bategerejwe mu Nzove, abo ni nka Shaban Hussein Chabarara. Rwose uyu nguyu murabizi neza, yari umukinnyi wa AS Kigali wari warasinye imyaka 2. Uyu nguyu ashobora kugurwa muri AS Kigali bakamugura amasezerano ye, nibigenda neza rwose ushobora kumubona muri Rayon mu Nzove rwose ari gukora imyitozo. Uyu ni umukinnyi wagiye cyane muri Rayon Sports mu gihe cyashize, arabizi gutsinda kwizamu rwose abaribona neza cyane. Hakabamo umukinnyi nka Onana Leandre Isombe Wiri, uyu nawe arategerejwe ari mu biganiro na Rayon Sports bigenda neza mumubona mu Nzove. Hehe, uyu arategerejwe cyane. Abatoza ba Rayon Sports nabo ntibaraboneka, staff ntiraboneka, usibye umutoza w'abazamu uyu nguyu wamaze gusinyira Rayon Sports niwe wenyine muri staff uhari. N'uyu wa physique w'umunya South Africa, ubundi hategerejwe umutoza mukuru n'umwungirije, ubundi bakaza muri Rayon. Aba bakaza gutoza Rayon Sports, wabonye ko abakinnyi bameze neza rwose bafite ibyishimo, urabona ko gutangira umwitozo babyishimiye cyane, bameze barishimye cyane abakinnyi ba Rayon Sports kubera gutangirana n'abandi imyitozo. Ibyo nibyo twagenda tubabwira rwose, ibyo nibyo turi kugenda twihuse cyane. Reka noneho tubabwire ku by'abafana. Abafana bari barishimye guherejo, bakubita ingoma guherejo, babyina za ndirimbo za Rayon Sports, babyina za ndirimbo za zo kwishima. Rayon ni wowe dukunda, nta yindi kipe. Byose bagenda babikora neza, kandi ubona ko kwishyura nubwo byari 2,000 n'uyu munsi ariko ntibinubiye kuyishyura, bayishyuye neza, baraza bareba imyitozo y'ikipe yabo, byari ibyishimo. Rayon Sports rwose ku bijyanye no gutegura umuteguro ibimeze neza cyane. Rayon Sports rero yakoze dilo nziza gusinyisha aba bakinnyi kandi no gutangirira ku gihe imyitozo. Umutoza arategerejwe, abenshi baracyavuga ko ari Robertinho uhabwa amahirwe, nabwo ntibashaka gukora ikosa ngo bazane undi mutoza bategeze babonaho na rimwe. Robertinho birashoboka cyane, birashoboka narawurushungu na waracyavugwa, birashoboka cyane ko dushobora kubona umutoza umwe mwaba aje muri Rayon. Bashaka gufata umutoza bazi wagiye akora ibintu bikomeye muri Rayon Sports akaba ari ugaruka, ntabwo bashaka kugwa mu ikosa ryo kuzana undi mutoza mushya batazi neza ubundi akabivanga ugasanga ntabwo batindanye. Kandi bari barakoze iyo bwabaga bakagira ikipe nziza. Ntago tubatindiye rero, narababwiye ntago nzajya ndenza iminota 10. Aha ni kuri Panda TV Rwanda, wakoze cyane kudukurikira. Nge ndi Panda.